I was in a position with my section, and in the morning I saw Rwandan troops walking towards us. Narindi mu birindiro byanjye mu masaha ya mu gitondo mbona igitero cy'abasirikare b'u Rwanda kiraduteye. Twari mu byiciro bibiri kandi mu by'ukuri baduteye mu birindiro byacu bari babiri. Kwahise natwe tugira ukwitabara kwihuse. Bagerageje gutera ikigo cya gisirikare. Cyari gisirikare kandi cyari gisirikare cy'u Rwanda cyagerageje kutwinjira nk'umwanzi. Ibi bintu abantu twabibonye, abasirikare babiri b'u Rwanda twababonye kuri GPS zacu nk'ikoranabuhanga dufite. Ni GPS z'abakongomani, twari duhagaze neza, twari mu byiciro byacu, bari abasirikare b'u Rwanda. GPS respects international standards. Our position here is 1 kilometer away from Rwanda. Mu bihe biheruka, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagiriye uruzinduko i Goma muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, ubwo habaga iruka ry'ibirunga rikangiza ubuzima rigahitana abatari bakeya muri Kongo ndetse rikangiza na byinshi. Icyo gihe hari n'abakongomani baje mu Rwanda. Nibuka ko yihanganishije Perezida Tshisekedi n'abaturage ba Kongo by'umwihariko ba Goma. Monsieur le Président, vraiment, je vous remercie for allowing me I won't be able to continue. Nyakubahwa Perezida, reka mbashimire ku bw'uko mwanyemereye. Ntabwo nifuza gukomeza mu Gifaransa, ariko ndashaka gukomeza muri ubwo buryo. Icya mbere ndabanza gushimira Perezida ku kuba duhaye aya mahirwe, haba kuri njyewe ndetse no ku itsinda twazanye n'Abanyarwanda mu kwemererwa kuba turi aha ngaha mu buryo bwo gukomeza ubumwe bwacu n'ubufatanye, ndetse ni n'icyiyumvo gikomeye cyane mu bijyanye n'ubufatanye. Ibi shobora no gukomeza hagati y'ibihugu byombi muri iki gihe cyo kukwihanganisha n'abaturage ba Kongo, ariko by'umwihariko abaturage ba Goma, ku bijyanye n'ababuze ubuzima bwabo mu gihe cy'iruka ry'ibirunga, ndetse n'abandi bose bahagaraye muri uwo mwanya bashobora kuba baragizweho ingaruka n'iruka ry'ibirunga. Ni ngombwa yuko nshimira Perezida ku kuba wemeye yuko ikintu kibaho ku baturage bacu mu gihe cy'imyaka myinshi itambutse. N'uburyo bwo guhuriza hamwe imbaraga. Iyi niyo mpamvu rero ndi hano, kandi nayo mpamvu nishimiye kuba ndi hano. Nkaba nshimira Perezida Félix Tshisekedi n'iki gihugu cyiza kuba cyemeye kutwishyurira ibi byose ejo hashize, waba umunsi w'ejo washize n'uyu munsi. Aya ni amahirwe akomeye kandi mu by'ukuri akwiye kwaguka mu bikorwa bitandukanye hagati y'ibihugu biri byombi. Hari amasezerano menshi yakozwe kandi nizera yuko azakomeza. Hari imyaka myinshi itambutse kandi igomba kubaho y'ubufatanye, mukomeza kubaka ubufatanye ndetse n'amasezerano hagati y'ibihugu bibiri byacu byombi. Abakomando barenze ba MONUSCO n'abantu, abakomando barenze wenda bafite imbaraga cyangwa se benshi. Sinzi niba ashaka kuvuga ko azohereza abakomando benshi, sinzi urwego ariko ushaka kubifatamo. Ariko se aba Banyamerika baba Wagner Group bari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bafatanyaga n'uyu mugabo Félix Antoine Tshisekedi n'izi ngabo za FARDC na SADC, bananiwe n'umutwe w'inyeshyamba, ahubwo nabanza bafashe kurwanya M23, sibyo? Nibamenye ko tureshya mu gihugu twese turareshya.
nta munyarwanda ufite amapiti nk'umwe ari umunyarwanda cyane kurusha abandi. Kagame ntacya ndusha, si uburera ndusha, si nta na kimwe ari uko yari uko yarari cyangwa ari uko bari natwe turi uko turi kuduhuriye ku bunyarwanda. None numva ngo igihugu agiye gukera abo muri Palestina, none abo muri Palestina bari kubirukana iwabo ngo bagiye kuze iwacu. Tshisekedi na ubwe yashimiye perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, anahamya yuko hari amasezerano ibihugu byombi byagiranye kandi bagiye gukomeza kurushaho gufatanya mu bijyanye n'iterambere ndetse no kuzamura ubukungu bw'ibihugu byombi n'abaturage b'ibihugu byombi. Avant tout, permettez-moi d'abord de remercier mon frère le président Paul Kagame pour les condoléances qu'il m'a adressées à la suite de la perte d'être cher cette semaine. Mbere ya byose ndabanza gushimira umuvandimwe wanjye Perezida Paul Kagame ku kuba atwihanganishije bijyanye nibiza cyabaye kubavandimwe muri iki cyumweru. Hari iminsi yari yatambutse ariko umujyi wa Goma wasaga n'uri hasi, narabibonye. Abaturage bamwe bawuvuyemo bajya mu Rwanda mu gice cya Rubavu, narabibonye kandi nari ndiyo. Inzego zibishinzwe nazo zagerageje kubikurikirana. Ndamushimira. Ndagerageza kugira icyo ntanga kigaragaza ubufatanye n'ubumwe bukomeje kuzamuka hagati y'ibihugu bibiri byombi ndetse n'abaturage b'ibihugu byombi. Njyewe rero nk'umukuru w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, tugomba kubaho mu buryo bwo kwitondera ibihe ibyo ari byo byose, kwitondera ibihe by'intambara, tukirinda kugaragaza no kubiba urwango hagati y'impande zombi. Tugomba kandi kubiba amahoro n'urukundo, ibyo byose bigahinduka. Ikijyanye n'ubukungu hagati y'ibihugu byombi bugomba kuzimbuka. Tugomba guhindura imikorere kandi no hakabaho ubumwe n'amahoro. Hari amasezerano yasinywe nk'uko Perezida wa Repubulika Paul Kagame yabigarutseho. Ntabwo ari amasezerano agomba kutubahirizwa. Ndi umwe mu babibonye kandi igihe cyose tuzagerageza guteza imbere imigenderanire. Hari amahame yihariye tugiye kugenderaho, hari iryo terambere, hari ubwo bumwe hagati y'imigenderanire. Tugomba guhangana no gutsinda izo mpinduka, tugomba guharanira kandi kugira icyerekezo kimwe. Avec nos voisins, parce que nous avons plus à gagner en échangeant, en réfléchissant et en regardant dans la même direction plutôt que en se méfiant les uns des autres. Voilà ce que je peux dire en substance à votre question et je vous remercie. Za magingo ya ngaya ikintu gikomeje kuvugwa ni intambara Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo yamaze kudekarara ku gihugu cy'u Rwanda. Ariko ibi ngibi byose birimo no kuba mu gihe MONUSCO iri gutoza FARDC uburyo bwo kohereza ingabo ahantu bigoye kubazagera, kuko ni amahugurwa y'ibyumweru bitatu anakubiyemo tekinike kurwanisha za kajugujugu igamije no gushimangira ubushobozi bw'imikorere y'ingabo za Kongo mu kurwanya imitwe yitwaje ntwari ikorera mu karere katoroshye cyane kugerwamo. Ibi ngibi rero birimo no gukorwa mu rwego rwo kwitegura ibikorwa bya gisirikare bihuriweho bya FARDC
na MONUSCO bigamije n'ubundi kugarura amahoro arambye muri Ituri imaze imyaka isaga 20 ihura n'amahano y'intambara. Icyiciro cya mbere cy'amahugurwa kirareba abasirikare 100 bahawe n'ubundi myitozo yo koherezwa mu turere tw'imirwano hakoreshejwe kajugujugu. Basimbura rero basimburana bahagarara kuri kajugujugu hanyuma yo bakamanuka ku mutaka n'ubundi bafite intwaro mu ntoki bakoresheje imigozi. Nkuko rero byanatangajwe n'abatoza b'ingabo bo muri Guatemala ba MONUSCO ngo imyitozo ntizafasha FARDC koherezwa gusa ahantu hose, ahubwo ngo no mu turere tutaragerwaho na cyane cyane muri tetwari za Njugu na Irumu aho imitwe yitwaje intwaro ikorera, ariko kandi bikajyana n'imiterere yaho n'ubundi inagoye cyane nk'imisozi ibihuru ndetse n'inyeshyamba. Ibi ngibi rero bikajyana no kuba n'ubundi imitwe cyangwa se imirwano hagati y'umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya Congo FARDC yongeye kubura muri rushuru. Ni ingingo yindi turi buganireho cyane, nabwo kandi za gufata ingingo ijyanye nuko Padiri Thomas Nahimana uyu muramuzi cyane cyangwa se musanzwe munakurikira ibye na cyane biganire tambutsa ku rubuga rwe rwa YouTube Sinijuru ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga, numwe mubahakana bakanapfobya genocide yakora abatutsi mu Rwanda, ariko kandi akanavuga ko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame atakiriho yapfuye. Twakoze ibiganiro bibiri bigaruka kuri uyu mugabo n'ubu turongera tubigarukeho cyane, ariko none hakavugwa umutwe ukomeye ngo w'abakomando uyu Padiri Thomas Nahimana ashobora kumanukana i Kigali no gufatanya na Perezida Tshisekedi bagafata u Rwanda bakarwomeka ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Kuri telefone mfite Abraham Mugisha, uranyumva? Ukurikije uko Repubulika Demokarasi ya Congo yamaze kudekarara intambara ku Rwanda, bivuze iki nyuma y'igihe kirekire Felix Tshisekedi yaratangaje yuko none iby'intambara bivuyemo? Iyo gutuma uyu munsi wa none Perezida Tshisekedi atekereza kuba yashora intambara ku Rwanda bigendanye n'amatora. Murabyibuka ko muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo haba amatora bari kwiyamamaza, niko yakoze ibyo gutera u Rwanda. Nyuma na nyuma rero ntabwo byabashije kuba bimukundira kuko igihugu cy'u Rwanda kiroroganize cyane, nta bintu cyari gihugiyemo ku buryo baba batiteguye ngira ngo mwarabibonye ko hahise habaho n'impinduka. Iyo musirikare ukomeye wari uri kurwana muri Mozambique watumye hagaruka amahoro, hagaruka umutekano, bahise bamuhindurira inshingano bamwohereza muri iyi ntara y'amajyepfo kugira ngo hano za rubavu nyine kugira ngo abashe kuba yakomeza igisirikare, kuko amenyereye ibintu bijyanye n'intambara yaba iyo ku butaka ndetse n'uburyo bwo guhashya abakwataka. Ibyo rero byatumye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo isa naho ikangarana yeranye na Felix Antoine Tshisekedi yari yatangaje, bisa naho burya yaba ari umuperezida uhubuka hano mu Rwanda, yaba ari umuperezida uhubuka birashoboka ko yari guhita asubiza Felix Antoine Tshisekedi bikaba intambara yaba mu buryo bwihuse. Ariko n'ibisubizo bya Perezida Paul Kagame nabyo biri mu bikomeza gutuma Felix Antoine Tshisekedi arakara, ariko akarakara nta kintu yabikoraho kuko ntabwira ngo iyo umuntu burya akubwiye ijambo rimwe muri mu rwego rumwe cyangwa se mwese muri abayobozi akakubwira ijambo rimwe ukabona arakwihoreye, ibyo ngibyo tubifata nk'agasuzuguro kagusuzuguye. Ibyo rero biri mu bintu byakomeje kurakaza Felix Antoine Tshisekedi, ariko adafite aho yahera. Uyu munsi wa none rero turabizi neza ko u Rwanda mu matora ahanini u Rwanda ari bwo rukunda kuvugwaho ibintu byinshi kugira ngo bangize mbere na mbere isura y'umukuru w'igihugu, kuko akenshi aba afite amahirwe menshi yo gutorwa. Ariko bigendanye n'uko abanyarwanda bazi icyo bashaka bazi aho bavuye, ibyo ngibyo ntabwo babiha agaciro cyane. Ariko ntabwo twakwirengagiza ko ari ibintu bibaho nyine, tuwita dutangira kubona utaruzwi ko arwanya ubutegetsi buriho ahita atangira kugaragarira aho ngaho iyo tugeze mu gihe cy'amatora. Rero ntekereza ko Prince Antoine Tshisekedi yatekereje ko ubwo u Rwanda ruri mu matora batekereje ko bahuze bari gutegura amatora, bigatuma ashobora kuba yabona hamenera.
ahambere yameneye cyangwa se yatangiriye ni mu makuru numvise ya hano mu Rwanda gikondo niho numvise hafatiwe mwebele wari uri gushaka amakuru nkurikije amakuru nabonye ntabwo nabyinjiyemo cyane ariko ntekereza ko byari intambwe ya mbere kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ariko nanone kuyipfubya bakayifungiramo hagati nabyo ni ikindi kimenyetso kigaragaza ko Rwanda rukomeye yaba ari mu matora yaba igihe icyo ari cyo cyose baba barimo umutekano w'u Rwanda urahari uri woorganize uburyo bawurinda rero ntekereza ko Felix Antoine Tshisekedi ni nka kwa kundi nyine byabaye bari mu matora abaturage wasezeranyije kuzatera u Rwanda nuramukubaye umuyobozi bikakunanira mu gihe u Rwanda ruri mu bihe byiza hanyuma ntugire reaction n'imwe ukora ukaba abaturage kuzabona ibyo ukomeza kugenda ubasobanurira biba bigoye rero ibyo ngibyo kugira ngo bashe kubikavaringa cyangwa se kugira ngo Felix Antoine Tshisekedi abikavaringe ari gukora uko ashoboye kose akagaragaza ko n'ubundi bitekerezo bikiri bya bindi ariko ukibaza uti ibi ari kubiterwa n'iki ahangaha biraza kunsaba ko mpita ninjira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo neza indani Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo bari kurwana intambara idasanzwe bitewe n'uko umutwe wa M23 ufite imbaraga zidasanzwe mu buryo uri kubasubiza inyuma za Kanyabayonga zamaze gufatwa harabura ibirometero bigera kuri 20 kugira ngo babe bakegera umujyi wa Goma ibyo rero biri kumushyira ku gitutu gikomeye cyane cyo kuvuga aya magambo ko agiye gutera u Rwanda kuko yamaze kwidekarara agaragaza ko nyine yabuze ibisubizo aha abanyekongo muri rusange ashakira igisubizo ku Rwanda ashakira igisubizo guha abanyekongo ku Rwanda kuko niba uri umukuru w'igihugu ukaba nta gisubizo ufite ku nyeshyamba nka abo witi nyeshyamba M23 witi nyeshyamba ukaba nta gisubizo ufite ukanacece ku gatuza nta n'imishyikirano wemeye ubwo ngubwo ntekereza ko abanyekongo ntiwabona icyo basubiza ndetse niba ari abantu batekereza hafi ushobora kubwira icyo ari cyo cyose bakacyemera kandi ntekereza ko ibi ngibi ntabwo ari uko abanyekongo batumva ahubwo ni ideoloji yashyizwemo mu banyekongo kuva mbere hose kuko byatangiye kera byatangiye kare ntekereza ko uyu munsi wa none igitutu kiri kuva ku ngabo za M23 uburyo ziri kwavanza mu buryo bwihuse kugira ngo mwarabibonye MONUSCO nayo yatanze ubutumwa emergency ubutumwa buri emergency bwihutirwa imenyesha ingabo za Congo gufata ibirindiro zari zirimo byihuse kuko M23 uburyo iri kurwanamo ari uburyo budasanzwe iri kwihutisha imirwano mu buryo budasanzwe uyu munsi wa none nanone ikindi kintu gikomeye gituma Tshisekedi akora ibingibi avuga aya magambo ko agiye gutera u Rwanda ni ukugira ngo ahuze ba banyekongo bari kumubaza bati kuki mu bice birimo FRDC ariho hari intambara ariho nyine hatari umutekano kandi tubona mu bice by'ibirimo M23 muri endeho za M23 hari amahoro ibikorwa bikomeje ndetse yewe ejo bundi banatashye umuyoboro w'amazi ngira ngo murabyibuka umuriro muri Goma warabonetse ni nako muri ibi bice bya Bunagana n'ahandi hose umuriro warabonetse ni gute abantu wita inyeshyamba baturusha iterambere rero mu gushaka guhengeka kugira ngo adakomeza kubona ibyo bibazo byose babimubaza kuko nta bisubizo abifitiye arajijishije aganishije mu gutera u Rwanda mbona ko nta gisubizo kirimo niba William Ruto perezida wa Kenya yaravuze ati turi mu nama twabajije Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo twarababajije tuti aba bantu bari M23 bari kurwana ni abanyekongo si abanyekongo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo irasubije iti ni abanyekongo none kuki babyegeka ku Rwanda kuki babyegeka ku Rwanda kuki bavuga bati ni abanyarwanda ibyo rero ntekereza ko aka kanya niho hantu hambere Felix Antoine Tshisekedi yibeshye kandi mubyibuke neza ntekereza ko ari ibibazo biri personeli perezida Felix Antoine Tshisekedi yashatse kuzana muri ubu butegetsi bwe kuko niba mubyibuka neza ngira ngo anatanze urabizi ko uyu Felix Antoine Tshisekedi mu butumwa majoro w'iri ngoma yaduhaye yagaragaje ko Felix Antoine Tshisekedi yigeze kuba muri uyu mutwe wa M23 ibyo ngibyo ntekereza ko
n'ibibazo biri personnel yagiranye naye mu 2023 bwo murabyibuka ko yabonye ubutegetsi bazi ngo agiye gufasha M23 kuba babona amahoro nabo abanyamurenge babona amahoro ariko mu by'ukuri nibwo byarushijeho gukomera ibyo rero ntabwo uyu munsi wa none ari byo tugiye kwirengagiza ahangaha abanyekongo barashutse bakomeza kugendera mu kigare ariko mu by'ukuri bakakwiye kurebera hamwe bakavuga bati niba uyu mugabo yaraje yarabaga muri M23 niki cyatumaga yibamo hanyuma nyuma yuko ayivuyemo icyo ari bo yahise atangira gusa naho ari bo yegetseho ibintu byose tekereza ko gutekereza gutera u Rwanda bifite situasiyo nawe arimo cyangwa se ibihe bimukomereye arimo byo kutabona ibisubizo aho abanyekongo agashaka kubyegeka ku Rwanda n'ubundi ibibazo byose tubona muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo no muri ibi bihugu by'abaturanyi byose biraza bakaza bakabishakira inyito bakavuga bati ibi bibazo byose biterwa n'u Rwanda rero kuba Felix Antoine Tshisekedi wenda icya mbere kiri gutuma avuga aya magambo nicyo ndimbanje gusobanura nuko nuko ari muri situasiyo itamuha uburyo yasobanurira abanyekongo muri rusange ngira ngo wambajije no ku kibazo cy'inzira cyangwa se cyo kuvuga nka teye u Rwanda niba hanyuma ngo abe yarwomeka kuri Repubulika ya Demokarasi ya Congo mbere na mbere aya magambo ni amagambo asekeje kuko sinumva uburyo niba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ni igihugu kinini niba uyu munsi wa none cyari Congo Brazzaville yariyomoye kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ngira ngo murabyuka bikabananira kuyisubiza kugira ngo bibe igihugu kimwe babe abanyekongo bose babe abanyekongo bamwe niba byarananiranye ari igihugu ari abantu bari basanzwe bafite harimo abo mu bwoko bumwe harimo abavandimwe birashoboka ko bafata u Rwanda ari organize rwakuze wenda yavuguru u Rwanda rwo mu gihumbi 1994 92 aho nari kubyemera icyo gihe u Rwanda rwari ruri mu bibazo navuga ngo nabyo byatewe n'ubuyobozi leta za yari iriho kuko ntabwo yari ishoboye kuorganiza igisirikare cyabo neza ntabwo yari ishoboye kuba basengera umugozi umwe ariko uyu munsi wa none ni kutubwira ngo umuntu warwaye inkotanyi zarwaye n'igisirikare cy'igihugu bakagishyira hasi bafatanyije icyo gisirikare cy'igihugu cyari gikavarinzwe n'abafaransa n'igihugu cy'ubufaransa bakabarwanya kugera aho bafashe ubutegetsi uratekereza ko aho ari ahantu waza kwisukira gutyo noneho ikintu kikwemeza neza 100% ko bigoye kuba wafata u Rwanda uko byagenda kose ikigoye ni uko n'abanyarwanda b'ubwabo nabo bashaka ubutegetsi buriho ubwo rero kwifata ukambwira ngo aka kanya ubundi mbere na mbere kugira ngo ubashe kuba warwanira igihugu runaka ugitsindire cyangwa ukibone ni uko uba ushyigikiwe n'abaturage uyu munsi wa none nyuma y'aho M23 irekeye kuba inyeshyamba bakihuza na Alliance Fleuve Congo bakaba umuryango babanje kumvisha barwanye n'ikintu cyo kumvisha abanyekongo ko bataje kubasenyera ibyabo ahubwo bari kwisubiza ibyabo icyo kintu nicyo cya mbere M23 yabanje gukora kugira ngo igire imbaraga izo mbaraga yamaze kuzibona aka kanya nizo ziri gutuma uyu munsi wa none FARDC itatinyuka kuba yaterekeza mu bice birimo M23 rero n'u Rwanda ni utatsindiye abaturage b'u Rwanda menya ko u Rwanda utabona wabona ushobora kubona ubutaka bw'u Rwanda ariko ntubona abaturage b'u Rwanda kuko abaturage b'u Rwanda ni abantu batekereza kure uyu munsi wa none niba hari abantu benshi bagerageje kugenda bakumura abaturage bakagurabo waruvuze mu kanya gato Thomas niba ari umuntu urwanya u Rwanda akaba aka kanya yarabikoze kuva mu gihe cya mbere hari n'abandi bamubanjirije babikora uyu munsi wa none u Rwanda rukaba rukiri u Rwanda noneho ruri mu iterambere uyu munsi wa none nitwe dushaka kwisenyera convention yubatswe uyu munsi wa none abaturage b'u Rwanda ni abashaka kwisenyera BK Arena
yubatswe bashaka se ko stade amahoro batayinjoyinga nkuko bakayinjoyinga rero urwanda rwanyuze mu macakubiri rwanyuzemo no mu ntambara rwanyuzemo ntekereza ko intambara y'abacengezi niyo yari ikomeye kuruta uko bajya kurwana na FARDC kandi ikindi gikomeye niba urwanda bakuha ubutumwa bakakubwira ngo niba turi igisirikare cyangwa se turi igihugu gito ntabwo twemerewe cyangwa se ntabwo twemerewe kuba twarwanira mu rwanda rwatoya tuzagusanga huye rero ntekereza ko urwanda rutera rudaterwa ntabwo uyu munsi wa none aribwo hari icyo warukomojeho cya Padiri Thomas Nahimana uyu mugabo n'ubundi wiyise umutaripfana ariko n'ubundi akaba n'umuyobozi w'ishyaka ishema akaba nazwiho kubiba amagambo y'urwango no kubimbata ibitekerezo bya Parime utakoresheje umuyoboro we wa YouTube n'ikinyamakuru Ro Prophet wibuke ko mu mwaka 2017 yagerageje n'ubundi kuza mu Rwanda agamije kwicara ku ntebe yo mu rugwiro ariko agakomererwa i Nairobi mu gihugu cya Kenya havuzwe inkuru nyinshi z'uko uyu mugabo yaba yarishwe ariko biza kugaragara ko atari byo uyu munsi noneho bikavugwa yuko ngo hari umutwe w'abaparakomando cyangwa se abakomando bakomeye ngo agiye kuzanira Tshisekedi ariko n'ubundi basanzwe bari muri FDLR agiye gufatikanya na Tshisekedi kugira ngo ubutegetsi bw'u Rwanda noneho babukure birashoboka Padiri Nahimana arimo yijandika urabona byashoboka cyangwa se urwanda zajya rufatira kuri izo mbuga nkoranyambaga gusa ingere wenda unyemere tuze kubihana ibitekerezo kugira ngo abantu babyumve neza rangira kuri ingingo nahera kuri Padiri Nahimana Thomas mbere na mbere kuvuga biroroshye ariko gukora biragoye niyo mpamvu inkotanyi zijya gufata igihugu zo ntabwo zavuze murabyibuka ko iby'amagambo bashyize ku ruhande ibyo kuvuga bashyize ku ruhande abanyapolitike bajya ku ruhande ubundi igihugu kirarwanirwa baragifata rero uyu munsi wa none ntekereza ko nakomeza gifate nyine mu magambo ku mbuga nkoranyambaga ibyo byo birashoboka ariko nabyo nabyo ntabwo bishoboka buri akantu nibutse ko bidashoboka ahantu byibukiye uyu munsi wa none turi gukoresha umuyoboro umwe nawe umuyoboro wa YouTube turi gukoresha social media imwe uyu munsi wa none ntabwo ntekereza ko umunyarwanda muzima cyangwa se umunyarwanda uzi iby'igihugu cyanyuzemo ashaka kumva Nahimana Thomas impamvu yabyo ahantu mbishingira uyu munsi wa none niba uganira n'umwana muto akakubwira tiriya ibintu ari kuvuga birenze ubushobozi bw'ubwenge bwanjye ntabwo aka kanya nkeneye kumva ibintu by'urwango mbere na mbere umwana iyo akura umwigisha urukundo utamwigishije urukundo ntekereza ko umwana ntagakurana ubuzima bwiza no mu miterere ya muntu ubusanzwe umwana mu gukura kwe akurana urukundo uzarebe niyo mpamvu bavuga ngo umwana uyu munsi wa none hari umubyeyi umusiga ahantu runaka ari kurira mu kanya gato yibuka ko ntagaba akibuka ko yarize umwana ntagaba akibuka ko yarize araza agahobera nyina bakishima kandi bidakuyeho ko mu kanya yari yamusize ibyo rero ko umwana ukiri muto akura akurana urukundo rero uyu munsi abanyarwanda bakuranye urwo rukundo bagiye babona ntabwo uyu munsi wa none ari bwo bagiye kugira urwo rwabo wowe rero nk'umuntu byananiye kuba wakirema mu urwo rukundo ugashaka gushuka abandi cyangwa se kuyobya abandi bizakugora kuko mbere na mbere nafite speech nziza kugira ngo abantu bamukurikire uyu munsi wa none hari abantu twita aba propagandist n'abantu we n'ijwi rye rikumvisha ibintu ashatse kuvuga atarinze gukoresha amagambo menshi cyangwa se gukoresha indimi nyinshi akumvisha ibye ukabyumva neza cyane bitewe n'ijwi rye rivuga neza hari uburyo akurikiranya amagambo ukumva ko ni amagambo yubaka ni amagambo byoroshye kuba washyira mu bitekerezo byawe ukayumva ndaguha urugero rw'uyu mugabo Julius Nyerere ndetse yewe n'uyu mugabo w'umunyakenya nibuka Profesa Lumumba Lumumba yego urakoze cyane Profesa Lumumba ntekereza ko uyu munsi wa none uriya mugabo kumwumva mbere na mbere avuga n'ibintu bya mbere bihindura ibitekerezo noneho wumve n'amagambo akoresha n'amagambo
ahindura ibitekerezo by'abantu akabihinduramo ibitekerezo birizima biroroshye kumwumva ariko se na Imana Thomas wewe niba ugiye kuba wakoresha urwo rubuga ukarushukoresha ubwira abantu si uyu muntu ngo ni mubi ngo ni iki ni iki ibintu nka biriya akoresha singe kubisubiramo urashingira kuki mbere na mbere ibimenyetso nicyo cya mbere gikenewe ariko ntekereza ko uyu munsi wa none abanyarwanda bafite baba mu Rwanda n'abatahaba ariko bakurikirana iby'u Rwanda sinekereza ko amahanga uyu munsi wa none perezida ahawe impamyabumenyi y'imiyoborere myiza ari uko atabikwiye nyirango urabyibuka mu Buyapani sinekereza ko uyu munsi wa none hari amahanga hari abanyamahanga hari ibihugu by'amahanga byifuza ko perezida byibuze akandagira mu gihugu cyabo ari uko atari umuyobozi mwiza rero ntekereza ko uyu munsi wa none kujya imbuga nkoranyambaga naho biragoye ko yafata u Rwanda noneho twajya muri ibyo by'abakomando ingaruka ziba mu iyo mirwano u Burundi burabizi kiba cyangwa izo ngaruka ari ubwo zari bwaze ngo u Burundi bufatanye na Repubulika na Demokarasi ya Congo bigenjera izo ngaruka uyu munsi wa none rero ntekereza ko n'ubundi ni ba bantu bakikomeje kuza basuka Felix Antoine Tshisekedi ariko se ubundi njyewe ko aricyo kintu gisa kiza mu mutwe ryihuse naho Imana Thomas yahuriye na ariko baherutse no guhura n'amafoto yabo yagiye ahagaragara icya mbere ni hahandi nyine umuntu atamenya urwego arimo umuntu ni umukuru w'igihugu icyo ni icya mbere undi ni umuntu udafite titire runaka iyo ari yo yose uwo muntu aguha igitekerezo kizima noneho wananiwe no gufasha bene wabo wananiwe no kurwana kuri bene wabo wananiwe no gufatanya na bene wabo iterambere waje kugufasha niba ari umunyarwanda na Imana Thomas akabona igihugu cy'u Rwanda kiri mu iterambere akaba atafasha bene wabo iterambere ngo barigendemo neza yungikanye nawe ashyireho ikiganza cye arajya gufasha abanyama aratekereza ko Felix Antoine Tshisekedi aratekereza ko na Imana Thomas afitiye urukundo abanyekongo kuruta Abanyarwanda ikibazo gikomeye cyane uyu munsi wa none rero ntekereza ko iby'ingabo uko byagenda kose imbaraga baba bafite zose nubwo bazana igisirikare cy'ubufaransa simeruka bavuga ngo kigiye gutoza ingabo za Repubulika na Demokarasi ya Congo ndetse uratekereza ko uyu munsi wa none igisirikare cy'ubufaransa uyu munsi aribwo gikomeye kuruta mu myaka yo hambere inkotanyi zirwana kugera aho zifasha u Rwanda sinekereza ko uyu munsi wa none igisirikare cy'u Rwanda cyarwanye muri kijya gufata umwanzuro wo kujya kurwana hanze mu bindi bihugu kugira ngo bafashe ibindi bihugu ari uko mu Rwanda binaniwe kuko barabanza bagakemura ibyabo ibyo mu Rwanda nyine umutekano ukaboneka hanyuma bakajya gufasha n'abandi babishaka hanyuma hanyuma wenda turasa n'abagana ku musozo w'iki kiganiro cyacu mu bihe biheruka perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagiriye uruzinduko i Goma muri Repubulika Demokarasi ya Congo ubwo habaga iruka ry'ibirunga rikangiza ubuzima rigahitana abatari bakeya muri Congo ndetse rikangiza na byinshi icyo gihe hari n'abakongomani baje mu Rwanda nibuka ko yihanganishije perezida Tshisekedi n'abaturage ba Congo by'umwihariko ba Goma ariko kandi Tshisekedi na ubwe yashimiye perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame anahamya yuko hari amasezerano ibihugu byombi byagiranye kandi bagiye gukomeza kurushaho gufatanya mu bijyanye n'iterambere ndetse no kuzamura ubukungu bw'ibihugu byombi n'abaturage b'ibihugu byombi uyu mubano wari w'icyo gihe uyu munsi ukaburimwe agatotsi navuga ko ni Tshisekedi urenga ku masezerano cyangwa se ni Kagame urenga ku masezerano ndaza kubifata muri sanse yo gutorwa kwaba bayobozi bombi icya mbere uyu munsi wa none ndaguha urugero rwa bimwe mu bihugu byagiye bitora abantu b'abayobozi ariko batifitemo ubwo bushobozi bwo kuba abayobozi uyu munsi wa none ubutariyani bwigeze gutora bwigeze gushyira mu nteko ishinga amategeko umwe mu badamu bari indaya ndabivuga mu magambo yabyo bakinaga zino filime z'urukozasoni ngo kuko afite ikimero cyiza cyangwa se ari mwiza
bigeze kumushyira mu nteko ishinga amategeko ariko si cyakurikiye ni hanyuma hari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ya ngo murabyibuka ko Donald Trump ajya gutorwa nuko uribuka ko yari afite ikiganiro gikunzwe kuri televiziyo iyo niyo mpamvu ikomeye cyane yatumye abona amajwi muri Repubulika muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko twabonye ubuyobozi bwe zimwe mu ngaruka zagize umubano n'Uburusiya warangiritse mu buryo budasanzwe mu buryo bukomeye cyane ari nayo mpamvu uyu munsi wa none haje n'ibi bigendanye n'iyi ntambara iri kubera muri Ukraine noneho wibuke n'igihugu cya Espagne kigeze gutora n'igihugu cya Espagne sinibuka neza hari ikindi gihugu kigeze gutora reka tujye kuri Liberia yatoye George Weah kuko yari perezida yari yarabaye mwiza yaratwaye na Ballon d'Or ariko uyu munsi wa none mu gihugu cya Liberia nk'umuyobozi ibyakozwe cyangwa se urwego Liberia iriho uyu munsi wa none nirwo yakabaye iriho iyo batora umuntu ufite karakita yo kuba uyu muyobozi ni nabyo nibujye kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo harimo guhitamo nabi uyu munsi wa none iyo ugiye guhitamo umuyobozi ntabwo ugendera ku kuba azwi ntabwo ugendera ku kuba ari umuntu ubona aho ngaho ufite amafaranga oya ntabwo ugendera ku kuba yarabaye mu Bubiligi cyangwa se yarabaye mu mahanga azi ibyo mu mahanga oya ntabwo ugendera ku kuba afite communication n'abandi bayobozi bakomeye oya ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe kugira na communication n'abandi bantu bakomeye ni ibintu bisanzwe kuba i Burayi ni ibintu byoroshye ariko wowe rero iyo ukoze iryo kosa ugatora umuntu utari udafite iyo karakita yo kuba umuyobozi niwo wisanga yasinye amasezerano ejo arenze kuri ya masezerano none se uyu munsi wa none nkwereke ko impamvu byose bigaruka kuri uyu mugabo Félix Antoine Tshisekedi ahantu ntabwo ari njye ubimushyiraho ahubwo ibimenyetso nibyo bigaragaza uyu munsi wa none Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo murabyibuka ko yigire mu nama bagiye mu nama yo gushakira umuti ikibazo cya mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo cyo William Ruto yagarutseho bemera ko M23 ababaye mu 2023 ari abanyekongo hanyuma byagenze gute mu gihe gito zo kwica amasezerano bari baragiranye none u Rwanda aho ngaho ruragana hanyuma tujye ku Rwanda kuri gutorwa kwa Perezida Paul Kagame uyu Perezida Paul Kagame mbere y'uko ajya kuba umuyobozi yari umusirikare wabohoye igihugu niyo ntandaro yo gutuma ajya ku buyobozi umuntu wayoboye abasirikare kuza gufata u Rwanda bakabohora abaturage bagafasha abaturage kubona amahoro urumva abo basirikare kugira ngo kandi ni muri situwasiyo ihoye mu byibuke uburyo abasirikare 600 bafashe inteko ishinga amategeko bakarwana ku banyapolitike bari barimo bagatabara abaturage bari kurwana n'igisirikare cy'igihugu cyose murabyibuka hariyo abajede hariyo iki cyose ibyo bintu murabyibuka ntekereza ko kuyobora abo bantu kugezaho babonye amahoro arambye mu gihugu ntekereza ko nta muyobozi urutuwe uyu munsi wa none ugiye no gutora umuyobozi ntutore Perezida Paul Kagame ntekereza ko hari ikindi waba ushingiyeho uyu munsi wa none twagiye dukunda kubona abantu benshi bagenda biyamamaza ahantu hatandukanye umunyarwenya agafata umwanya we akajya kwiyamamaza wowe wiyamamaza kuko uri umunyarwenya abantu nibagutorera kuba perezida uzateza imbere umunyarwenya nicyo uzaheraho kuko niyo burya umuntu ajya guteza imbere ahereye ku hantu yari ari kuri revo yari arimo nyine ni hahera uyu munsi wa none Anastase warize ku kigo runaka sintekereza ko ugize amafaranga cyangwa se ubaye umuyobozi ushobora kwirengagiza icyo kigo niyo ugiye gutanga iterambere rinyura kuri icyo kigo uyu munsi wa none Anastase uri umunyamakuru ugize ubaye umuyobozi uzi ibibazo bibera mu itangazamakuru ibyo nibyo wahera ku murongo ukemura none uwo mukomediye naba perezida ntari buhere kuri komedi ateza imbere hanyuma uwo nguwo wabaye mu mahanga Félix Antoine Tshisekedi baturiye kuko yabaye mu mahanga afite n'amafaranga arahera kuri abo bantu baba hanze arabaha agaciro
nzatitaye ngo barangize igihugu nibaza gaciro k'igihugu kuko nibakibayemo arahera kuri abo ngabo babatunzi bagenzi be none se uhorambya nk'icyo gihugu cyazuba kikajyana uyu munsi wa none rero njye w'ikibazo mbona muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ni ugutora umuyobozi kuko azwi ariko udafite izo karakta zo kuba umuyobozi ugatekereza nk'umuyobozi kuko uyu munsi wa none tubona bimwe mu bihugu runaka haba ingaruka zo kuba barakoresheje ingengo y'imari nabi kuko bakoze ingendo nyinshi zitanakenewe uyu munsi wa none genda undebere perezida Félix Antoine Tshisekedi muri uyu mwaka amaze gukora ingendo zigera muri 19 gutyo 20 mbega ingengo y'imari ye ku ngendo yakoze na delegasi ya jyana yararenze ngira ngo warabibonye muri raporo yatanzwe yararenze ubwo se niba uri gukoresha ayo mafaranga mu ngendo abaturage bawe ejo bundi muribuka ko mu ntara ya Ituri hari aho imyuzure yateye kandi abo baturage baracyatakamba bavuga bati kuki tudafashwa na leta kandi twarahuye n'ibi bibazo twarabuze aho kuba twarabuze ibintu byacu niba tudafashijwe ibyo ngibyo umuyobozi akaba akora izindi ngendo zigiye zitandukanye mu ndege ajya hehe ngo yagiye kureba abanyamahanga badiaspora batuye mu bihugu runaka nta kintu kizima agiye kubaribe ariko kuko nawe nyine aho yabaye ara ibyo ngibyo bizafasha abanyekongo ryayo Abraham reka dusoreze ahangaha ngushimire yego urakoze cyane anafaze ni byinshi umuntu yavuga kuri iyi ngingo ariko mbere na mbere iyo utoye umuyobozi mubi nawe ubaho nabi nguwo rero ni Abraham Mugisha mu by'ukuri amaze kubigarukaho ariko wenda mu gusoza nuko n'amakuru aturuka by'umwihariko muri teritwari ya Rushuru mu gace ka Kanyabayonga tangazwa yuko ku ruhande rwegereye leta avuga yuko ngo inyeshyamba za M23 ngo zateye ibirindiro bya FARDC mbere yo kwirukanwa rero n'ingabo za Congo zikikiwe n'inyeshyamba za Wazalendo ngo imirwano ikaba ikomeje hafi rero ya Kanyabayonga imigereyo kandi hagati aho ngaho na kanama k'impuguke za Loni kuri inshuro katangaje yuko Uganda iho ubufasha inyeshyamba za M23 mu gihe ari u Rwanda rwari rwarakomeje gushyirwa mu majwi gusa nubwo rutahwemye kubihagana ariko raporo yatangajwe na VOA Afrique ku munsi wa kane kavuga yuko ngo kuva muri 2023 hagaragaye ubufasha bw'ingabo za Uganda ku nyeshyamba za M23 ariko ntacyo ruhande rwegere M23 ruratangaza kuri intambara inavugwa gusa ko binagoye kwemera ko ingabo za FARDC n'abafatanye ibikorwa bayo bapfa guhagarika cyangwa se gusubiza inyuma igitero cya M23 nk'uko nubunda bakurikirana hafi iby'intambara bo bwabo babyemeza